gusa ndabibona nkabona yuko amasengesho yacu ijuru rya yumvise. Nk'ibisanzwe tariki ya 15 Kanama buri mwaka hizizwa umunsi mukuru wa Assomption wibuka hijyanwa mu ijuru rya bikiramariya wabyaye Yezu. Ni umunsi abakirisitu gatulika baha agaciro gakomeye, ikaba impamvu bakura imihanda yose y'isi ku munsi nk'uyu bagahurira Kibeho mu karere ka Nyaruguru hahuzwa cyane n'uyu munsi kubera amabonekerwa yahabereye. Uwo munsi rero nk'abakirisitu bagatulika bakiriza ya gatulika tuwuha agaciro kuko utwibutsa ijyanwa mu ijuru rya bikiramariya. Umubyeyi muziranenge wubaje Imana akiri mwisi na yiramwubaha imuha kubyara umwana wayo ariwe mucunguzi wacu. Bamwe bigabye abandi bazindutse mu masaha y'amanywa imbaga y'abakirisitu babarirwa mu 1000 yari zimagije imbuga ngari y'ubutaka butagatifu bwa Kibeho yaturiweho igitambo cy'Ukaristiya cyo kwizihiza uyu munsi ibyishimo n'akanyamuneza ari byose. Buryo butunguranye ubwo iki gitambo cya misa cyari gihumuje aho Kibeho hongeye kubera icyo bamwe bafashe nk'igitangaza. Ubwo nyuma y'umunsi wari wiriranywe ikibunda ndetse binagaragara ko cyashoboraga kubyara imvura, haje kugaragara izuba mu gicu mu buryo budasanzwe. Bamwe mu bakirisitu baraha bagahamya ko babonye mu mubyeyi bikiramariya waruje kubaramutsa. Bahamirije TV na Radio 1 kuko cyari gitangaza harimo n'uyu mugore wari waturutse muri Afrika y'Epfo ndetse utanasanzwe ari umuyoboke wa Kiliziya Gatolika uvuga ko ibintu nk'ibi yari yarabirose mu myaka myinshi ishize, agahamya ko kuba byiboneye n'amaso yari igitangaza Imana imweretse. Naho senateri Havugimana Emmanuel nawe wari witabiriye isengesho akavuga ko ibatari ubwambere abibona nubwo atari kenshi bibaho. Gusa ndabibona nkabona yuko amasengesho yacu ijuru rya yumvise rikerekana ibimenyetso by'uko ibyo twasabye umubyeyi bikiramariya yabyumvise kandi yishimiye n'amasengesho twavuze yo kumusingiza. Icyo twabonye ni izuba rigabanya urumuri ku buryo twe twarebagamo nta wambaye amarinete ukabona ari byina ryo rigabanya urumuri ku buryo twe twarebagamo abantu bose babivuye. My dream that I had. Yes, ibi narabirose mu myaka myinshi ishize, mbona izuba ryifungura umucyo uratama, numva ijwi rimbwira ngo uru rumuri ubona ni urumuri rw'Imana, ariko ntushobora kubona Imana n'amaso yawe. Uyu munsi rero ubwo nabonaga ririya zuba ribyina, nta kindi nakoze, nahise negera umuvandimwe wanjye, ndamubwira ntiribuka za nzozi nakurotoreye ko nabonye Imana mu zuba. Ndaguhamiriza ko uyu munsi ibintu narose mu myaka myinshi ishize mbyiboneye n'amaso yanjye. Igitangaza kirabaye. Iyi ni inkuru ngiye gusubirana iwacu, yewe nzayigeza no mu itorero ryacu ry'abametodiste, mbabwire nti Imana. But I'm going to take it back even to my Methodist church and telling them that God is alive. We should not forget that. Mu butumwa umushumba ya Kiliziya Gatolika Papa Francis yageneye abari bitabiriye uyu muhango bugasomwa n'umuhagarariye mu Rwanda, yavuze ko iyo ubuhanuzi bwari bukubiye mu mabonekerwa yabereye aho Kibeho mu 1982 buza kumvwa Jenoside yakorewe Abatutsi mu myaka 12 yakurikiyeho itari kuba. Today also marks here in Kibeho. Uyu munsi kandi turizihiza isabukuru ya ryabonekerwa y'imyaka 40 ya ryabonekerwa ryabereye hano Kibeho muri 82 kuri Assomption. Ubwo hatangazwaga ubutumwa buteye ubwoba. Iyo ubutumwa bwa Bikiramariya buza kwakirwa abantu bakabwumva bakisubiraho, ibyabaye ntibyashoboraga kuba kuko yemabonekerwa ari byo yanahanuraga. These visions happened in 1994. Ku itariki 21 z'ukwa gatandatu mu 2001 nibwo amabonekerwa yabereye Kibeho hagati y'1981 n'1983 yemewe na Kiliziya Gatolika, bituma aka gace nako kiyongera ku duce dukorerwamo ingendo nyobokamana n'abaturutse hirya no hino ku isi, by'umwihariko ku munsi mukuru wa Assomption wizizwa yijyanwa mu ijuru rya Bikiramariya wabonekeye aho Kibeho, nibura kuri ubu butaka butagatifu hagateranira abarenga 180.
Hirwa Benjamin, TV1 Ikibeho mu karere ka Nyaruguru.